tuzabimenya ejo rwose turacyafite igihe nubwo mba nyaryamye mba ngomba kuyashakisha. Hanyuma narebye imyitozo ya Rayon Sport, ekipe y'Imana, ekipe y'Abanyarwanda, ndeba imyitozo ndakangara n'abareyo. Dore uwitwa Eridinho Mukono, mbega umukinnyi twabonye Ibrahima Jingerey, turemera pe ariko bafite ukuntu nabonye uyu Eridinho Mukono mugereranyije na Ibrahima Jingerey, nshobora kubona hari ikintu batandukaniyeho. Reka nyibabwire, uwitwa Eridinho ni umubora cyane, umubora nuvuga ngo ni umuntu uzi umupira cyane, nyine unobagiza agapira gakontorora amacenga menshi, amadribble, za passe nyine zirenze ukwemera, za passe zo guca bita ama true pass, ya mipira ica hagati y'abadefanseri ikagera kuri rutayizamu Junior Kamena. Icyo navuga ngo na karite mbonye uwitwa Jingerey ashobora kuzamurusha nuko Jingerey we ari umukinnyi w'umubiteri ushobora no gutsinda cyane, ariko uyu mugabo witwa Eridinho Mukono bareyo mbahamagaye kangahe, mufite umukinnyi, umuntu warebye Mudeli Akiba akareba Eridinho Mukono akareba uyu Moise Sanja Buraya, mushobora kuzamukandira akanyenyeri 1 day ubwo Rayon Sport izaba irenza amatsinda ya Confederation. Ubu kuri Rayon, ngiye Rayon Sport mbona mvuga ndi kubabwira, ntabwo ari Rayon gusa tuvuga ngo igiye mu matsinda, ni Rayon Sport irenga amatsinda. Eridinho Mukono azi umupira mwinshi cyane. Izi zare El Hilal, izi za Mereke hagati mu kibuga, nta mukinnyi bafite umeze nka Jingerey, nta mukinnyi bafite umeze nka Eridinho Mukono. Mu mikino nyafurika Rayon Sport izabiteye ubwoba. Aha mu Rwanda ishobora kuba ari ekipe idakangaranye cyane cyangwa se idateye ubwoba cyane, kubera ko umubare w'abanyamahanga ni 8, ariko uko kuba idateye ubwoba cyane ntibivuze ko itazatsinda amakipe, ahubwo ibyo yakayatsinze bishobora kuzagabanyuka. Bishobora kuzagabanyuka. Rayon Sport irakomeye. Uyu Eridinho Mukono yakoze imyitozo ya mbere muri Rayon Sport, ndamubashimiye pe. Ni wa mukinnyi ubona mu myitozo ya mbere ntuvuge ngo urabona ngafite ngo twategereza ngo twabanza ngo tukagira ngo twagira ute. Mwitonde uyu Moise Sanja Buraya, ikipe ya Police nayo yari muri bubi, Police nayo yinyujije mu mayira, ubundi yaseshe mbere yuko asesa na Police yari aho ngaho igogereye, nawe yari aho igogereye. Ubwo uyu Moise Sanja Buraya nari muvuyeho ntababwiye ko ntabwo yatanzwe mu bakinnyi bazakina CAF round ya mbere. We ntabwo ari ku rutonde, ubwo we n'uwa shampiyona ahangaha y'u Rwanda wenda azongerwamo nyuma. Nkanyibabwira kuri Eridinho Mukono, uyu musore Eridinho Mukono bareyo ndamubashimiye, ni muzima. Muzamukunda kuri Super Coupe, ndabizi ko muzongera munezererwe Rayon Sport. Hanyuma twagiye uwitwa Mohamed Watara, ni umudefanseri uzi ubwenge, babakinnyi bavuga ngo ni umunyabwenge, arakontorora agapira, arakoresha ubwenge, ni umunyabwenge, ateye ubwoba. Nyine muri defense kuvuga ngo ubwenge, afite gabari nibyo, afite imbaraga z'umubiri, afite kuba yanakina hubuhubu bigakunda kubera ko imbaraga arazifite, ariko akoresha ubwenge, azi gusohora imipira neza cyane, sans faute sans toucher. Abakinnyi muri make Rayon Sport iri kugura
mwoka byaramwe ni abakinnyi beza, uko bigaragara ni abakinnyi beza kandi bazayifasha Rayon Sport. Abenshi nibava mu mikino nyafurika Rayon Sport izagurisha benshi. Ubwo rero igurishije benshi ifite bake yamera nk'ahisenye, igomba kuba igize gute, igomba kuba ifite abakinnyi benshi bamenyereye. Hanyuma se Sanja Buraya umwaka ushize yatsinze bingahe? Reka nze mbarebere. Moise Sanja Buraya kuri BK Pro League se ntibiriho ibitego batsinze? Moise Sanja Buraya ari mu bitego, reka nze mbarebere rwose ibitego bya Moise Sanja Buraya nsezishize. Ariko ni umukinnyi mwiza, uwitwara ingingo yaramwitoreje, niyo yaba adatsinda cyane ashobora kuba yarashimye serivisi ze zimwe na zimwe. Reka nze mbarebere Moise Sanja Buraya. Ubwo se murumva twabura ibitego bye? Sanja Buraya Moise TFC, Hilali, Rayon Sport, Kature, Kiyovu. Ase ubu sindabatindira, ahangaha nabatindira ngiye gushaka ibitego bya Sanja Buraya Moise, ariko ibitego bye biri hasi y'10, biri mu 10, ni ku 10 kumanura. Yatsinze mu bitego 10 kumanura gutyo. Uko mperuka kureba ku rutonde rw'aba top scorer bihagaze, yari afite ibitego nk'umunani ngirengo. Tumva byari mu bitego 8, ariko ibyo yari afite byose n'ubundi yarushaga bataka bose ba Rayon Sport. Sezishize rwose yarushaga Sumani ibitego kandi amurusha no gukina. Moise Sanja Buraya arusha Sumani gukina, ko Asumani hari ukuntu yaje nawe yatwihisha maratubeshya tugira ngo ni umukinnyi hatari, kumbe ari ibintu biri aho ngaho. Ubwo rero bareyo Rayon Sport isoko navuga ngo none iri kugenda irivaho complete, kubera ko abakinnyi yari yiyemeje kongeramo bose ubu ngubu yamaze kubongeramo, keretse ibyo byasanze Frank bikunze, uretse ko Kedi nawe numvisha afite andi ma offers. Niyo Rayon Sport bitakunda yakwerekeza ahandi. Muri make rero Rayon Sport ifite abakinnyi beza. Imyitozo irakomeza, n'ejo ku cyumweru bazakora mu gitondo. Bari kwitegura Super Coupe iri kuwa 4 w'icyumweru gitaha. Tuzagenda tubigarukaho ko haracyari igihe. Abantu bakomeje kwandika ama script yo kugaragaza Rayon Sport ko ari ekipe yananiwe guhemba abakinnyi, ariko ibyo bintu ntabwo ari byo. Muri Rayon Sport nta kibazo cy'amafaranga kirimo, n'ikimenyimenyi dore rasinyishije. Wasinyisha gute udafite amafaranga? Ubwo izo ntyoza zibisobanure. Nge nta kintu kinini nshaka kubivugaho, ariko uko bigaragara bareyo ekipe yanyu irakomeye kandi izaba inakomeye. Operation rero y'abo bakinnyi dore nuko nguko imeze. Murenza Budara ikigendanye n'imyambaro ya Rayon Sport nta gihindutse, bamaze kwemeranya ko bashobora kuzayirekura muri Super Coupe, igikombe kinini kiruta ibindi. Nta gihindutse nubwo bashobora kuzarekura iyi myenda y'ekipe ya Rayon Sport. Ubwo mwe mutegura amafaranga, abantu nabonye baratangiye kuyandikira ni box atutu jezi rwose nibidukundira natwe nka Puzzle Pro TV, nka Viva Rayon Sport TV, natwe tuzagura jezi tuzitange ku bakunzi bacu badukurikira bya buri munsi, bakanatwandikira bakanatanga ibitekerezo. Ako kantu kuri Viva no kuri Puzzle Pro ntago mbabwiye ngo ni umunsi uyu n'uyu, ariko jezi za Rayon Sport nshya zizasohoka tuzatanga jezi, icyo ngicyo cyo mu kimenyi. Ubwo rero muri Rayon Sport, aya Rayon Sport muri uyu mugoroba ntayo ngayo isinyisha.
nakagombye kuba naje kare, ariko kubera ko nari namenye amakuru muri iki gitondo ko Rayon Sport iratangaza umukinnyi wamaze gusinya, navuze ngo reka ntegereze koko ibanze igire gute, ibanze murekure nanjye mbone ngire nte, mbone ndekure ikiganiro. Ejo ndaba ndi mu myitozo ya Rayon Sport twakira Sanja Burayi, nibinkundira nshobora kuzabatama akantu ku munsi w'ejo ku cyumweru. Maze iminsi myinshi nararwaye umutwe niyamye, ariko ejo nshaka kubaduka mpita mbadukira mu nzovu. Ejo ndabadukira mu nzovu. Ibi ndi kubabwira byaba Eldin Mukono, Eldinho Eli Mukono ndetse na Watara, Mohamed Watara, namwe mukeneye kubyibonera. Ubwo rero inkoko mureke aba ariyo izaba iba ingoma ku munsi w'ejo. Hanyuma rero ngerekane ko batwara umwanya urenze uyu, ahubwo mbabwire ngo nimukore subscribe, mukore like, musharing ibitekerezo byanyu, mukomeze mubimanure. Mbararikiye ibindi biganiro bitandukanye tuzabategurira tukanabagezaho n'ejo ku cyumweru. Buri munsi rwose ni ikiganiro ya Rayon Sport, ntabwo muzigera muyabara. Reka mbashimire, mbifuza kugira weekend nziza, mbabwire ngo ciao ciao aho mu bindi biganiro.